ubwo noneho mbwiye ko ugenda umugabo ntacyo maze muri uru rugo. Umutwe wintesha umutwe. Amakuru y'imisi Ni meza. Inshuro ya gatatu mu cyumba cy'abandi ibaze nk'umugabo dusanze. Baby. Leave him. Please baby. Urabona hari ijambo yaba afite urira. Birumvikana urabona. Rese uru n'urugo naje mu cyangwa ni Ndumva naniwe mukunda. Uraniwe. Niba ari kano kantu mwe. Jibi inkweto wayambara. Wari bwimoto wayambara. Kandi wa mugore we ufite agasuzugo gateye ubwoba. Nta masotsi, nta nkweto, nta ki. Yesu byo bisa. Uri umugore wiki. Reka nkubwire aho bigeze hama hamwe. Nta maboko ugira. Ku kihe cyawe cyiza nzindi gukorera. Urahagarara inyuma y'inzu kanyabiza kwaye bizakakoze kiwabo. Kamubwira ijambo rimwe wa mugore we. Nushaka kuvuga gatatu. Nagufatanya nakuzegeza. Inga zakurya. Ukora icyo ushaka. Babuteje. Ndi muri salon. Kwipimisha kuko twakoreye aho. Erega kwipimisha twe tugomba kwipimisha. Umunsi umwe ushatse kuvuga se inda umunsi ni segonda. Je navuye kwa muganga simbyara. Ngo ntutera inda? Ko ntungoye mwana ufite akarangamo. Aga Kongera nkumva gahumuro ko gukundwa nkongera nkumva wow. Usanga we ariko se ubundi jya wambara n'ibintu birebire. Njya gutekereza kwemera iyi invitation yawe nuko nabonaga ko hari indi ntambwe ashaka gutera mu buzima. Ndabirambiwe. Urambiwe iki? Ndabirambiwe ibintu byawe. Nta mugore ukuri mu wowe mva nkubwiza ukuri. Reka nkubwire wowe attention. Umva nkubwire